Imana idutabare, ariko idutabare, haleluya, idutabare, itwereke inzira, itwigishe ubu bwenge. Ntabwo bizirana, amafaranga no gukiranuka ntibizirana. Haleluya. Aburahamu yari umukiranutsi kandi yari umutunzi. Yobu yari umukiranutsi kandi yari umutunzi. Ibintu byo gukenda kwanza banatubwira, sinzi n'aho babikuye. Yesu ashimwe. Mu yandi magambo, kubura amafaranga yo kwishyura inzu, kubura amafaranga yo kwishyura umusoro, kubura amafaranga yo kubaka urusengero, kubura amafaranga yo kurya ni ukuba igisitaza. Haleluya. Ntabwo abantu bakunda ko tubivugaho, ariko byanditse muri Bibiliya. Gayo, iyo nahembye umukozi ukwezi kurangiye biba ari umugayo. Haleluya. Iyo hageze ko twitanga mu rusengero ngo tugure intebe nziza nk'izi, sinshobora no kugura n'intebe n'imwe, iba ari umugayo. Iyo ijambo ry'Imana tubwiye ngo nituze mu nzu yayo imbokoboko, nkaza imbokoboko kuko nayabuze, biba ari umugayo. Haleluya. Iyo nifuje kugirira neza umuntu simbibashe, umuntu akarwara umukunda, baravuze ngo azavurizwa mu Buhinde, ntushobore gutanga amafaranga kandi ubishaka, kandi iyo ndwara ishobora gukira, yose ntibibeho umugayo kuzageza ku kuboneka k'Umwami wacu. Haleluya. Iyi Mana ikiza ibyaha, ikiza n'indwara, ikiza n'ubukene, byose irabishobora. Haleluya. Nakomeje kureba. Haleluya. Undi mugayo wo kuri uyu mubiri ni ubukene. Reka nkurakaze ko nanjye siniyoroheye. Yesu ashimwe cyane. Yesu yasanze ubukene bushobora kuba igisitaza. Muri Matayo 17 umurongo wa 27, bari baje kubasaba umusoro, bamaze kuvugana kwa kundi se abasoro ni bande, ni bande basaba umusoro, n'abana cyangwa ni rubanda n'ibindi nk'ibyo. Kuri 27 baravuga ngo ariko kugira ngo tutababera igisitaza. Mu yandi magambo, kubura amafaranga yo kwishyura inzu, kubura amafaranga yo kwishyura umusoro, kubura amafaranga yo kubaka urusengero, kubura amafaranga yo kurya ni ukuba igisitaza. Haleluya. Ntabwo abantu bakunda ko tubivugaho, ariko byanditse muri Bibiliya. Yesu yaravuze ngo ariko kugira ngo tutababera igisitaza kuko twabuze umusoro, ariko kugira ngo tutababera igisitaza, jya ku nyanja ujugunyemo ururobo, ifu ribanze gufata uyende uyasamure, urasangamo sitateri, uyijyane uyibahe ku bwawe, ku bwanjye no ku bwawe. Kuki yasanze ari igisitaza kutishyura amafaranga? Ni ukuvuga ngo ubukene buzana umugayo ku mubiri wanjye, ku muntu wanjye w'inyuma. Iyo ndaye mu nzu y'abandi simbashe kuyishyura, bizana umugayo. Nigeze kubera umuntu mu nzu nkajya amara umwaka ntaramwishyura, ariko disi yari marayika. Oh. Kandi yarabizi ko ndi umurokore. Ashobora kuba nyine Imana yamutije ubwo buntu bwo kukwihanganira, ariko ubundi uramubera igisitaza. Uyu Yesu urafite imbaraga zo kumenya ifi irimo amafaranga, reka uyu munsi aguhe igitekerezo. Haleluya. Akwagure mu mutwe, akwagure mu bitekerezo, anyagure nanjye ntasige. Haleluya. Kuko hari umugayo w'ibyo tutarimo kubasha gukora. Yesu ashimwe. Icyatumye Umushunemukazi abasha kwakira igitangaza mu rugo rwe ni uko yari afite amafaranga yo kubaka hejuru y'inzu. Iyo ataza kuyagira ntabwo Elisa yari kurara iwe ngo yitegereze abone ko adafite umwana. Kandi mwibuke ko kwizera yari agifite kuzakikira umwana. Ariko we n'umugabo we baravuze ngo reka twubake. Ni ukuvuga ngo yari umugore nawe ufite ku mafaranga, kuko ntiyabwiye umugabo ngo nyubakira. Haleluya. Abamama Yesu ashimwe. Nanjye ndayashaka, nawe yashaka, kuko kutayagira bikuzaniye umugayo. Elisa ntari burari iwawe ko nturi bumwubakire. Yesu ashimwe. Abana be baraza kubatwara ngo bari bagiye gutwara buriya mupfakazi. Uriya mupfakazi nta makuru y'ubukungu yari afite, kuko ntiyari azi n'igihe umugabo yafatiye imyenda, ntiyari azi n'uko byanagenze. Imana yamutabaye mu gatonyanga k'amavuta. Igutabara uyu mugoroba, haleluya! Ikwereka ibizagwira, ikwereka ibizakwikuba, haleluya! Iguhuze n'umugisha wawe, kuko Yesu abyitayeho. Kuko yitaye ku mwuka wawe, niko yitaye no ku mubiri wawe. Ijambo ry'Imana rirambwira mu Migani ngo: "Mwubahishe Uwiteka ubutunzi bwanyu." Mwubahishe iki? Niba budahari, urubahisha iki? Urubahisha indirimbo n'amagambo nyine nk'ibi byose tuvuga. Ndashima Imana, haleluya! Nimuyizamurire amaboko. Muhise mubikora. Ndimo ndababwira uko bigenda iyo umuntu atazanye ituro ry'ishimwe. Mwubahishe Uwiteka ubutunzi bwanyu, haleluya, amen. Impamvu ubutunzi bwubahisha Uwiteka ni uko tuba tumuhaye ku gice cyacu. Tumara amasaha 8 dukora, hari abakora cumi n'angahe, hari abakora amajoro. Ni ukuvuga ngo hari burimo gushaka amafaranga. Guha Imana ubuzima bwawe ni ukuyiha ku kintu wirukankaho amasaha n'amasaha. Kwizamurira amaboko, ayiwe! Wohisha Uwiteka ubutunzi bwawe, Proverbe 3:9. Imigani 24, 3:4 kugeza kuri 4 avuga ngo: "Ubwenge nibwo bwubaka urugo, kandi rukomezwa no kujijuka. Kumenya niko kuzuza amazu yo muri rwo mo ibintu byose by'igiciro cyinshi." Kumenya, kugira ubumenyi, byuzuza mu mazu yacu ibintu byose by'igiciro cyinshi n'iby'igikundiro. Ni ukuvuga ngo igihe inzu yanjye itarimo iby'igiciro n'iby'igikundiro, hari ukumenya runaka nabuze. Ntabwo ari wowe ndimo kubwira wenyine, nanjye ndimo ndibwira, haleluya! Iyi nzu irimo ubusa, kwa mupfakazi harimo ubusa, hari ubumenyi yabuze. Muracyankunda? Imigani 21, umurongo wa 20, haravuga ngo: "Mu rugo rw'umunyabwenge hari ubukene bwinshi." Mu rugo rw'umunyabwenge hari ubutunzi bw'igiciro cyinshi n'amavuta yerayo, ariko umupfapfa we abipfusha ubusa akabimaraho. Mu rugo rw'umunyabwenge hari ubutunzi bw'igiciro cyinshi n'amavuta yerayo. Ni ukuvuga ngo wa mwene data wapfushije umugabo we, Bibiliya iramubona nk'umupfapfa, kuko Bibiliya yambwiye ngo mu rugo rw'umunyabwenge harimo ubutunzi bwinshi, hariyo n'amavuta yerayo, kandi we ntayo afite. Imana idutabare, ariko idutabare, haleluya! Idutabare, itwereke inzira, itwigishe ubu bwenge. Si byo, bakobwa beza? Haleluya! Mu rugo rw'umunyabwengekazi harimo ubutunzi bwinshi. Buri munsi iyo mbyibutse, iyo nabuze amafaranga yo gukora ikintu, avuga ko Mana wanyigishije ubwenge. Ubu ni ukuvuga ko ntabufite, kuko mbere yaravuze ngo ababufite bafite n'ibintu by'ubutunzi bwinshi, bafite ubutunzi bwinshi, haleluya! Umubiri wanjye Uwiteka arifuza kutabaho umugayo. Mu bukungu bwanjye ntihabeho umugayo. Iyo nahembye umukozi ukwezi kurangiye, biba ari umugayo, haleluya! Iyo hageze ko twitanga mu rusengero ngo tugure intebe nziza nk'izi, sinshobora no kugura n'intebe n'imwe, iba ari umugayo. Iyo ijambo ry'Imana ritubwiye ngo nituze mu nzu yayo imbokoboko, nkaza imbokoboko kuko nayabuze, biba ari umugayo, haleluya! Iyo nifuje kugirira neza umuntu simbibashe, umuntu akarwara umukunda, baravuze ngo azavurizwa mu Buhinde, ntushobore gutanga amafaranga kandi ubishaka, kandi iyo ndwara ishobora gukira. Umuntu akaba afite nk'ikintu arwaye cyavurwa, umukunda unabishaka, ukabura amafaranga, uwo nawe ni umugayo. Yesu ashimwe, ubwoko bw'Imana, haleluya! Ese urashaka kuba umuhamya? Umwuka wawe ntubeho umugayo, ubugingo bwawe ntubeho umugayo, n'umubiri wawe ntubeho umugayo. Ushaka Imana kugeza igihe bihindukiye. Ntabwo bizirana, amafaranga no gukiranuka ntibizirana, haleluya! Aburahamu yari umukiranutsi kandi yari umutunzi. Yawe yari umukiranutsi kandi yari umutunzi. Ibintu byo gukenda kwanza banatubwira, sinzi n'aho babikuye. Yesu ashimwe. Bibiliya. Yuzuyemo abatunzi. Haleluya! Hahandi muri Yohani ibice 3, Petero na Yohani bajya gusenga bagakiza umuntu. Handi Petero yavuze ngo amafaranga ntayo, ngo si ifeza ntazo mfite. Ntabwo yigeze avuga ngo ifeza ntazo dufite, yavuze ngo ifeza ntazo mfite. Ashobora kuba mugenzi we yari azifite cyangwa bari bazise mu rugo. Abantu bahise bishyiramo ko nta mafaranga bagira. Ushobora gukiza ikimuga, n'igihe cyo kugaburira ibimuga nabwo ukabibagaburira, cyangwa gukora ibindi bintu bisaba amafaranga. Yesu ashimwe! Imana yacu itugirire neza. Turarangije. Haleluya! Reka Umwami Imana atugirire neza, ntagire agace na kamwe sigara ntari umuhamya. Haleluya! Wa Munyakigalikazi we, nk'uko Umushunamukazi yari ari, haleluya, wowe none ufite n'umwuka w'Imana kuri wowe, reka ntagire agace na kamwe kabaho umugayo mu buzima bwawe. Umwuka wawe ukomere, wikomeze ku Uwiteka Imana yawe. Haleluya! Ugire amaso areba, uba umugore ushikamye mu Mwami, umunsi mubi ntugutera ubwoba. Wa mugore wo muri Proverbe 31 yaravuze ngo igihe kizaza ngo azaba agiseka atacyitayeho, kuko yagiteganyirije. Haleluya! Ubugingo bwawe wemerera Imana, ni wowe wizi na twa tuntu tubi duhishemo. Uvuga uti: "Imana, Imana, ntabara, nkiza, ubugingo bwanjye bwuzuyeho umugayo, kubera ko narerewe kwa ba Herodiya n'abazereshi n'abandi nk'abo ngabo. Navutse ku mugore wa kabiri cyangwa uwa gatatu cyangwa uwa kane, navukiye mu nzangano, nisanze bimeze gutya, cyangwa naranireze." Bya bintu byose twatoraguye hirya no hino, usaba Imana igukize, kuko uri igikoresho cy'Imana, uri umuhamya. Haleluya! Imana ikeneye kugukoresha mu gihe gisa nk'iki ngiki. Imana ntiyibagirwe umubiri wawe, ko yaravuze ngo byose ntibibeho umugayo kuzageza ku kuboneka k'Umwami wacu. Haleluya! Iyi Imana ikiza ibyaha, ikiza n'indwara, ikiza n'ubukene, byose irabishobora. Haleluya! Dusaba Imana nk'ababyeyi, ntudepande. Sinibazajya bagira ngo ni ukwigomeka. Ntudepande ku mafaranga y'umugabo. Ni byiza kugira amafaranga y'umugabo, ariko kugeza naho dusaba n'ituro, ituro, amafaranga yo kujya gutura. Rakara! Haleluya! Bigutere gusenga, bigutere gushaka iyi Imana ishobora byose, ifite byose mu kiganza cyayo. Haleluya! Uyitabaze ku manywa na nijoro, nturekere aho gusenga bitarakemuka. Ntumbwire ngo utazi ko nasenze. Yesu, warasenze, ongera usenge. Haleluya! Ongera usenge kugeza igihe bihindukiye, ongera usenge kugeza igihe tuzagira mu ijuru, kugeza igihe tuzarangiza urugendo. Mwami Yesu abahe umugisha. Haleluya! Reka twakire abakozi b'Imana badufashe no gusenga. Murakoze, Yesu abagire neza. Nakomeje kureba.